Ubwo babaye batatu. Babaye batatu, nzashyiraho Sabe. Inde? Sabe, Sabe uramuzi? Ni umugabo cyangwa ni umugore? Ntabwo muzi. Sabe wa Isimbi TV. Umugore? Sabe wa Isimbi TV ntawe uzi? Sabe yanjye namuhamaganye mu kiganiro, mwihorera uzazane nuza. Uzazane uwo, ntabwo mushaka, sindi umugore wawe, ntabwo mushaka. Sabe nawe ushaka? Ubwo nzazana nde wundi kadurebe? Mikrojeni. Uzazane Junior Giti. Oya, Junior nari namutekereje. Impamvu Junior ntamuzana, nyine ahantu twagiye mu rubanza bamutereka ibiryo, arya ukuntu ntabikunze, yariye ukuntu ntabikunze. Arimo arayoragura, murara yarayoga nawe ugatereka, reka reka reka, Junior ntabwo uzaza. None se abantu uzazana mu bukwe bwawe ni abantu batazaba barya cyane? Ntabwo Junior sinamuzana, Junior ashobora kurya ibiryo by'abandi akabimara. None se nta mufamiliya uzazana? Mfite utwana tw'udukuzine twanjye dutoya dutoya tw'udukobwa. Yego. Nzatuzana dutoya twiza tw'udukuzine twanjye, kamwe gafite nk'imyaka nk'10, akandi gafite nk'imyaka 13. Udukuzine se ni uduki? Eh? Udukuzine ni uduki? Udukazini. Eh? Udukazini. Udukazini, nanjye kumva udukazi nanone ntabwo nkiri kubyumva. Tubyara twanjye. Tw'udukobwa. Hanyuma se kuki uzazana utwo tubyara twawe, nyina watwo ko atazaza? Oya, mba ndimo ndazana abantu b'ingenzi bakeya, ndashaka gukuramo abantu bakeya. Hanyuma se ntabwo uzanyerekana mu muryango? Ubwo iyo turangije nyine uwo munsi, twebwe ubukwe bwacu buba amasaha 3 biba birangiye. Yego. Turagenda. Ariko reka tuzibande ku kintu kijyanye n'ibiryo du, nanjye urabizi nkunda kurya, yesu, ni nayo mpamvu tudakwiye kuzanamo abantu benshi. Uvuze ngo? Kugira ngo tuzirinde duhage, sibyo? Ngo? Tuzibanda ku kintu kijyanye n'ibiryo, ari nayo mpamvu tudakwiye gutuma ubukwe bwacu buzamwo abantu benshi, kugira ngo tuzirinde duhage. Ariko urabizi ko iyo urongowe n'umusilamu aba ashobora kugushiraho uwundi mugore. Mbivuyemo, mbivuyemo we, mbivuyemo. Nagushaka. Ngerageze iki se? Du n'ahandi umuntu yazamuka. Dumba, wemerewe kuzamura umuntu ura? Ni inde? Urwanya ngashaka ko umuzamura. Kandi rero ukuntu bita biba do. Ntabwo byakunda.